ndimo bomboni bomboni yatwongeraga mu mwuka kubera ko ibihaha byari byaraboze hamwe na serumu aho ngaho twaryama ku gitanda cya muganga ndetse n'abantu batatu cyangwa bane twasaga naho turi muri taranziti buri munota ingahe umuntu yarapfaga hanyuma aho ngaho rero ndahaba bomboni yatwongereraga umwuka kuko twahumekaga gake cyane kuko twahumekeraga mu kwaha hose amazina yanjye nitwa Karara Constantin umugabo ndetse mfite umudamu n'abana umwana nawe w'umukobwa ntuye Masaka rero nanjye ndabashuhuje bagaragara ngo murambure amaboko duhoberane twari tubakumbuye Imana ibafashe yarakoze cyane Karara ese reka muhe ikaze mu kiganiro yisanzuye atugezeho byinshi bitandukanye kuko adufitiye ubumenyi bukomeye cyane ndagusaba ngo we kugenda inshuti yanjye kukumurikiramo byinshi urahakunda ibintu bitandukanye ndibizi ndagusabye rwose ukurikirane wumve hari aho byagukura kandi hari n'aho byakugeza so Karara rero ni muntu ki watubwiye ngo urubatse ufite umugore n'abana murakoze Karara Constantin nk'uko nari mbivuze ni umugabo rero umunyamakuru yahamagaje ngo muri make nkore iki cyangwa ubuhamya bwanjye bushingiye ku kintu ubuhamya bwanjye rero cya mbere bushingiye kuko narwaye imana iza kunyuza narwariye muri CHUK igihe kinini imana irantabara irangiza ubu rero tutari twakomeza nagira ngo tumaze dusenge hanyuma muri ibyo navuze ngo namba wani ni Yesu ibintu byose tugiye gukora twiyambaza imana n'umwuka wera kugira ngo abe ari bo abana natwe reka rero dusenge twubahe imana dusenge mana yacu muri data wa twese turagushimye kuri aya manywa ya saa munani iminota reka tubane nawe muri iki kiganiro dutumiyemo imana umwana n'umwuka wera reka ikiganiro nk'ukiyoboye nanjye ngiye gutanga ubuhamya na kameramani ngiye kubaho ahubwo imbabazi zawe zitubota umucyo wawe uri butumurikire kandi iki kiganiro cy'urwibutso imbere yawe kandi n'abagiye kucyumva kristo kugira ngo bakore n'aho bageza urakoze rero dusabye twizeye mu izina rya yesu kristo umwami wacu amen rero mu kuri tuje hano kuri iyi cano keti tivi na Karara ofisho tivi kugira ngo dutange ubuhamya
utanga ubuhamya bw'imirimo Imana igenda ikora. Imana ni nziza. Reka rero tuvuge ngo wowe uduhanze amaso kandi nawe utwumva, reka ni ukuri dufatanye turirimbe uyu muririmbyi wa 385, hanyuma uyu muririmbyi agufashe nanjye afashe kugira ngo noneho twinjire muri ubu buhamya tumeze neza, kugira ngo iyi ndirimbo itegure imitima yacu, hanyuma ubuhamya bukubere igisubizo. Ubuhamya iyo umutanze abarwayi barakira, abihebye bagasubizwa n'imbaraga. Ijambo ry'Imana rivuga ngo abasore b'imigenda bazacogora, ariko abategereje Uwiteka bazasubizwa n'imbaraga. Reka rero turirimbe uyu muririmbyi aravuga ngo murinzi we menyeshigire iwacu se ni muhero, ati ijoro ryijimye cyane buracya, ukarire mukarire ukomeze nturirire kwiringira ugeze yuzagerayo umusumba kugeza we ugeze yuzagerayo umusumba murwanyi we cyo mbwira nawe ansubire nsubiza yitonze ati gamba ruzashira umamuna ubabare ntubabare ubabare wihangane wireke imirimo yawe tuzabona igihembo kiza nidutabaruka ntacyabaza ntacyaba z'ibyaremwe byose bisubiza bisubiza bitya biti isi yaciza gushira hazindi horaho umenye ibyo bimenyetso bigaragaza kuza kwe kandi byaremwe uko bingana iteze imana kandi rero kandi byaremwe uko bingana iteze imana twishime mu mitima yacu kukwimurira ari hafi duhumure tuzaruka tutakiba ntukarire tuzabana ibyago bizashiraho bituza uraya mahoro wa Yesu ntukarire tuzabana ibyago bizashiraho bituza uraya mahoro kwa Yesu amina. Mu by'ukuri rero iyi ndirimbo umuririmbyi aratubwiye ku gitero cyabo cya kabiri, aravuze ngo murwanyi we cyo mbwira nawe ansubiza yitonze ati dore urugamba ruzashira umamuna. Reka nkubwire, ntabwo nzi urugamba ufite, ntabwo nzi urugamba urimo ukuntu bimeze, ariko turabwiwe ngo murwanyi we mbwira nawe ansubiza yitonze ati dore urugamba ruzashira mu ntambara. Turabwiwe ngo urugamba urimo ruzashira, dore urugamba ruzashira mu ntambara, intambara urimo izarangira. Nubwo ureba nta nzira, nubwo ureba imeze gutyo, ariko
umunyarwanda we yaravuze ngo inkoko yabika itabika amaherezo bizacya. Urwo rugamba urimo rw'ubushomeri ruzarangira niko tubwiwe. Intambara urimo niyo ntambara izarangira. Ihangane niko tubwiwe ngo murwanyi we cyo mbwira nawe usubiza yitonze ngo dore mu rugamba iyo ntambara ni ukuri ntabwo nzi intambara urimo. Ushobora kuba ufite intambara y'amadeni, ushobora kuba kubera amadeni warahinduye n'inzira, kubera amadeni ubona na telefone y'umuntu ufitiye amadeni ntuyitabe, ariko genda kubwira ngo yitabe hanyuma umubwire uti ntayo ndabona. Hanyuma umubwire uti ntayo ndabona kuko kutamwitaba nibyo bibi. Ariko rero umura urwo rugamba ruzarangira niko tubwiwe. Ni ukuri rero aravuga ngo ntubabare, ntubabare, wihangane, wireke imirimo yawe, tuzabona igihembo kiza kitabara. Wireka gusenga, wireka gufasha imfubyi n'abapfakazi, wireka gutanga ibya cumi n'amaturo. Nubwo benshi bajya bavuga ngo biribwe n'abapasiteri, oya, ni ugukora umurimo w'Imana, wowe cyawe gusa tanga ibya cumi n'amaturo, usura abarwayi, wasengere, ukora imirimo myiza nk'iya Dorukasi, hanyuma Imana ntizaguhemba. Imana ntizaguhemba ngo wireke imirimo yawe, wireka gusenga Imana, wireka kugira ubuntu, wireka iyo mirimo myiza, tuzabona igihembo cyiza nidutabaruka. Rero wibireka. Mu gitero cya kane dusoza hariya kiravuga ngo ntukarire, tuzabana, ibyago bizashiraho, tuzabura ayo mahoro kwa Yesu mu ijuru. Inshuti z'umusaraba, nubwo urimo kurira ariko umuririmbyi aratubwiye ngo ntukarire. Mbabarira ubwire umuntu muri kumwe, mbabarira wenda ubwire umuntu uzi ko arimo kurira, mbabarira umubwire ngo ntukarire. Mbabarira umubwire ngo ntukarire, kandi umubwire ngo ibyo byago ubona bizashira. Ibyo byago biri imbere yawe, ibyo byago byisukiranya nk'imvura y'urubura. Reka nkubwire, abanyarwanda baravuze ngo agahinda gashira kandi aribagara, ariko oya, wowe humura. Turabwiwe ngo ntukarire, tuzabana kandi ibyago bizashiraho, tuzabura aya mahoro kwa Yesu. Ibyo byago ubona bikugarije bizashira. Ibyago bishobora kuba ari indwara, ibyago bishobora kuba ari gereza zifunguye, ariko ni ukuri ibyago bishobora kuba ari ubukene, ibyago bishobora kuba ari ukwangwa, ibyago bishobora kuba ari igisuzuguriro umaze iminsi myinshi. Ariko turabwiwe ngo ntukarire, ntukarire, ubwira mugenzi wawe ngo ntukarire, mubwire, mubwire ijambo ryiza, mubwire ijambo ryo kwihanganisha, mubwire ijambo rirema umutima. Umuririmbyi iyo yaravuze ngo wibananiza iki ko bitagombera amafaranga, ngo ntibigombere ubuhanga, ntibigombere kwiga, ntibigombe ngo bibananiza iki. Reka rero umubwire ijambo ryiza, umubwire ijambo ryurutse umutima, umubwire ijambo risubiza umutima mu gitereko, umubwire yuko nubwo yatawe, umubwire yuko hari abamukunda, umubwire yuko nubwo yibagiranye, umubwire utari guharawa kwibuka, umubwire ijambo ryiza. Ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana. Rero inshuti z'umusaraba, reka dukomeze dutanga ubuhamya bw'ukuntu Imana rero yangiriye neza. Mu by'ukuri rero nk'uko mundeba, ni umugabo Imana yagiriye neza, ni umugabo wabwiye navukiye mu gihugu cya Tanzania, hanyuma ntaha mu Rwanda rwatubyaye nk'uko abantu bose batashye, hanyuma nza kurwara, nza kurwara nihuse cyane, ndwara indwara bita igituntu, igituntu kirazahaza, hanyuma ndwara na moroyide,
ariko kuzana amagara ndwara na zona ndwara indwara nyinshi indwara zimiraniraho umucamake umwanzi satani aranyihebesha umwanzi satani aranyica hanyuma nabanje kubaye akakira hariya utangira kubarisa icyo gihe byatangiye jamburi hanyuma nkarwara igihe kirekire kuko nari narahawe akato kubera yuko nari ndwaye igituntu ariko wowe uhanze amaso utwumva n'ubu watawe humura n'ubu watawe kuko baguhaye akato ariko hari umugabo imana yacu ishobora byose itagiha abana akato abanzwe irabatarura imana umwanzi agucira ko imana igucira akanzu rero ni ukuri imana yaciye icyanzu ubu bwose nahawe akato singire umuntu ucira akari ubutega ariko naje kubona imana ishobora byose ingirira neza irantabara ndarwara ndwaye hariya ntagira umurwaza ndi jyenyine icyo gihe nari seribateri aho ngomba kurwara uri umuseribateri hanyuma amacumu y'umwanzi anteranira roza muhanda umwe wabuze kugiswa yaravuga ngo manyaribu yari mu cuma k'amamoto nanjye nuko byari bimeze byari nabaga mu muriro ishobora kubabwira ngo cyane cyane mbwira urubyiruko n'abantu bose bakigendera mu bintu by'ubusambanyi no kwishimisha no kubyina babwira ngo nimugarukire aho nyarwanda yaravuze ngo ukize ubusore na bubangira babwira ngo nubwo bwose ngewe imana ngiriye neza ikavuga serashika muri kane nkataha ariko bitavuze ngo yabuze bagenzi banjye twakoranaga twabanye bapfuye kandi benshi sida rero yica nabi sida yica umuntu atonyoka zona irabikubona amaso zona aho ayikubise hose irahashinyaza hari aho ivanamo amaso hari aho ica amazuru hari aho ica amatwi rero kandi sida ni indwara mbi cyane igira umuriro mwinshi abantu baruhuka inzara baruhuka amenyo ugaye kwa muganga ahantu ari ifite ibibyimba mu buryo bwose ibibyimba byose bizanwa n'ibyuririzi ahantu hose bureka ibibyimba niyo mpamvu rero avuga ngo nta hantu kure cyane imana itakubona umuntu kandi nta n'ahantu itamugeze rero ni ukuri inshuti y'umusaraba wowe twumva kuri cano KTV na karara ishusho tv turavuga ngo ni muhumure nk'uko tubwiwe n'ukarire nk'uko hari gukuriza ibi byinshi n'uko ubona ibyari gushoboka kiriya gihe bitashobotse n'uko ubona uburwayi umaranye igihe kirekire n'uko ubona n'ingemu ndetse yararangiye nka wa mugore ngo amaze imyaka 12 ngo hanyuma aribwiye aravuga ngo ubwo ingemu irangiye aravuga ati nta yandi mahita reka nkubwire inshuti z'umusaraba nawe ndakubwira nk'ubwo ubona byarangiye n'ubwo ubona ingemu yagushizeho n'ubwo ubona bimeze bityo ariko nawe iyongeremo akanyabugabo ube nk'uriya mudamu wavuze ngo ni nk'ahaho nkoze ku mpfundura za Yesu uyu muvu wahagarara nawe rero gira kwizera n'ubwo urwaye igihe kirekire n'ubwo watawe n'ubwo warezwe ukamba n'ubwo ushomera igihe kirekire n'ubwo ubura n'icyo utekera abantu wizere hanyuma uvuge uti gusa n'inkora ku mpfundura za Yesu hari ikiri bukureke rero nanjye nk'uko byagenze ndarwara z'umusaraba ibyo byumvirizi byose binteraniraho birarangira hanyuma imana yacu
idakenga ngo yibagirwe imirimo irantabara. Hanyuma rero twihuse cyane ndi Kacyiru aho ngaho nari ndwariye muri biriya bitaro bya polisi, icyo gihe byari bya jandarmori, niho narwariye nagira umurwaza. Hanyuma njya mu bwiherero kubera ko nacishaga hasi cyane, urwaye iriya ndwara acisha hasi cyane kuko aho bigufatiye nyine aho ngaho. Hanyuma ndagenda uko nagiye, niba naragiye nta makamba kuko ni uku ngenda sinayibashaga. Hanyuma ngeze mu bwiherero naherwa kuvayo akora gucisha hasi cyane, nigaragara mu maziramuki niho abaganga baje. Hanyuma nigaragara mu maziramuki niho naho naburiye imbaraga ndapfa jyewe, muri abana napfuye ndasohoka njya muri koma ndarangira. Hanyuma baraza baranambika abo bantu twabanaga hariya mu kigo. Hanyuma baraza basanga bashyize mu konjo, hanyuma baravuga batariko uyu nguyu we aracyahumeka kuko ngo hari bagenzi banjye nabo twari turyamanye bo barangije kwitaba Imana. Hanyuma baravuga bati niba aracyahumeka, mu by'ukuri rero baravuga bati reka n'umutwari CHK bantwara CHK. rero amakuru njya bajya bambwira ni uko nageze muri ejansi CHK. hanyuma hamara buri byumweru bibiri nta dosiye yanjye bareba, babaza bati yazanywe nande, ndyamye aho ngaho muri ejansi. hanyuma ibyumweru bibiri bishize ndahava njya muri kane. Muri kane rero niho bashyira abantu barwaye SIDA n'izo ndwara zose, ibitumbu za morovide zazona n'iki. aho ngaho rero niho nagiye, ariko mpagira n'ubundi ndi muri koma, ntabwo ari bizwi ko nagiye kwisanga nisanga mu ndimo bomboni. Bomboni yatwongeraga mu mwuka kubera ko ibihaha byari byaraboze hamwe na serumu. Aho ngaho twaryamaga ku gitanda cya burankari turi nk'abantu batatu cyangwa bane, twasigaye naho turi muri taranziti buri munota ingahe umuntu yarapfaga. hanyuma aho ngaho rero ndahaba bomboni yatwongerera mu mwuka kuko twahumekaga gake cyane, kuko twahumekeraga mu kwaha rwose. Nabikiye mu ijambo wamfasha, waba wibuka igihe ibyo bintu byakubayeho ukagera ku rundi rwego rwo kwahumeka muri ubwo buryo nk'umwaka byaba byarakubayeho? Nk'umwaka yambayeho ndabibuka. Hano dufite n'ibimenyetso, dufite n'ibihamya. Dore iki gihe mpuza ni iya CHK. Amatariki 8 z'ukwa cumi 2023 nibwo nari ndi CHK muri kane. Ibihamya ngibi amazina ntabwo yari Constantin, barakonfirme yuko ibihamya byarangiye. Nafite imyaka 30. Icyo gihe rero urumva ntabwo byari byoroshye n'icyo gihe, ariko rero gutangira kurwara ko natangiye 99 natangiye kurwara urumva rero ku 99 kugera 2023 urumva narwaye imyaka ingahe rero. Mbwira wowe uduhanze amaso kuko twavuye ngo murwanyi we icyo mbwira nawe asubiza yitanze mu mubiri guma mu rugamba intambara isarangira intambara yo muzarangira intambara y'uburwayi urimo izarangira intambara y'amadeni kuko twabuze izarangira intambara y'ubushomeri izarangira intambara y'ubusabateri izarangira intambara y'ubukene izarangira intambara yo kwangwa izarangira
hanyuma nawe gusanga ibihugu akazi kandi nawe ni ukuri uzongera muri ibi yaravuze ngo uzacana wake. Ni ukuri rero inshuti z'umusaraba nuko byagenze, hanyuma nisangamo bomboni, nisangamo na serumu muri kane, hanyuma ndahaba nkomereho gushimira abisilamu. Isilamu bamaze bamaganye ibisimbo, amatanya ibisimbo n'imineke, imineke umwe akarito kanya ibisimbo ushobora kubona nagakoresha nk'iminsi hagati y'itatu n'ine bitewe n'ukuntu nari imeze. Napimaga ibiro 20 narabaye matotoa, narahindanye rero Yesu ni umugabo mwiza agira imbabazi, arangije araza ansanga sehashwe. Mbere yuko ufatwa n'uburwayi nigeze kuba mfite nk'ibiro 80 bigenda bigabanuka maze gufatwa n'uburwayi, ariko mbere yari mfite nk'ibiro 80 rero ndarwara kuko urumva iyo urwaye igituntu ntabwo ubasha kurya, kandi kuko ucika intege urumva noneho n'ibibyimba byaziragamo n'ibibyimba ikibyimba kikaza gufata hari ibyo mfataga hano mu ijosi, hari ibyo mfataga mu maha. Navuga nti icyangeze hariya ku rukuta cyangwa se icyamenyumva ngo nikubite mu mutwe, kubera uwo mutwe ntawe nigeze numva. Ikindi cya kabiri ni umuriro mwinshi, inzara zirakuka, inzara zarakukaga kubera umuriro mwinshi, kuko umuriro wa mwinshi ukagendana n'umuriro wawe ukora ugasa nk'umwana w'amajira cyangwa se umuneke, uburyo umuntu yanagufunza n'urutoki kubera umuriro mwinshi. Rero uburibwe bwabaga ari bwinshi cyane mu kigeragendo kuki yeranyo ntabasha kubisobanura, kuko sida ni ikintu kiryana noneho hakubitiramo zona ukumva ni nk'ukubitwa n'imvura. Sida iraryana mu buryo ujya ubona benshi icyo gihe hari n'abazirwaraga ahubwo bagasara bagasara bajya kubonka umuntu arimo kwitera ku byuma, arimo kwikubita kubera uburibwe bwinshi cyane. Yewe uburibwe bwinshi cyane mu buryo bwose nifuje, ndavuga nti iyo mbaga nigifite imbaraga nakagiye hariya mu kigo avuga ko ntabwo twakoranye nibura ngafata n'imbunda nkiyahura cyangwa se na magenade nkiyahura kubera ubuzima nari ndimo. Ni uburibwe bubi cyane, urababara cyane, urababara bikabije. Noneho n'ikindi kugira ngo ujye ubwiherero ukora gucisha hasi ukageza igihe uzana amagara, ariya magara rero kugira ngo yongere asubireyo nabwo mu rundi rugamba urumva, nabwo wararibwaga ahantu hose uko mubidiryana urumva ukubona ibintu bikurya ni ibintu biteye ubwoba. Abaganga birimo n'ubwo buribwe biba bari beza
ese niba yabaguha karuna zagukaruma kumenya kujya mu bikoroheye kubabara cyangwa se bakamukarwanya nabyo kugeza igihe Imana iyo mubagiye akababarira. Mukuru abaganga bakora uko bashoboye bakaguha imiti, bakaguha imiti waruhukaga ari uko usinziriye. Iyo wasinziraga nibwo waruhukaga, ukumva wenda ko bwa buribwe bugabanutse, ukumva ko wari wasinziraga ntiwabyumvaga, wongeraga kongera kubabara ukangutse. Hanyuma ugeze uvuga ngo urashimira abasilamu, nanjye mba mbere yo kubwira umuntu wese si abasilamu gusa, namwe bakirisitu n'abandi muri rusange, mfite umutima wo gufasha. Hanze hari abantu bababaye, hanze hari abantu barwaye muri ubwo buryo, watera intambwe ukagira umuntu wafasha kugira ngo nibura abone ikintu. Ni ukuvuga ngo ikibazo nagiye kukubaza, abasilamu bagusura bakakuzanira ibyo kurya, nimba wari muri ubwo buryo ushobora kuba wabirya bakakumva. Kiza abisilamu ikintu cya mbere badukoreraga, yarazaga akabanza akareba umeze, akakubaza bati urasurwa, waba ufite ugusurwa ugiye, waba udafite ugusura nkanjye ntabwo nari mfite umuntu usura. Ikintu abisilamu bakoraga, barabanzaga bakatwuhagira, barabanzaga bagashakisha ukuntu badushyuriza amazi ariya, kubera ko ya mugihe kirekire utoga utagira ute, hanyuma bakakuhagira barangiza bakagusiga n'amavuta akora kugira ngo igihe kirekire amavuta twarabuze uruhande rumwe rwasanga yabuze uruhande rumwe, hanyuma barangiza kongera kugusiga amavuta. Mu by'ukuri abisilamu bari kugurisha bazaza kugenda bamukoreye abisilamu azabibuke, nashimye umwe n'umwe ku wundi ariko sinkibibuka. Bagize neza, umuswa aravuga ngo wayini fariji moyo, Kinyarwanda bandimye umutima, bandimye umutima bampaye keya. Ukuri mfite umusaraba, ahumura umuntu udafite uguha keya ariko ahumura Yesu. Yesu azazana abaguha keya. Umuririmbyi we yaririmbye aravuga ngo naho data na mama batabaye ngo Yesu warahabaye urandengera. Reka mbabwire, aho amafaranga atari Yesu aba ahari, aho imiryango itari Yesu aba ahari. Yesu abera hose icyarimwe. Abisilamu ni ukuri bubahwe, kandi nkaba mvuga ngo rwose muzamfashe muzanyemere nzaze muzigiti nzaze rwose gushimira abisilamu. Maze ubashimire, ariko deja wamaze gutanga ubashimira hano, nabwo Nyagasani arazi urabona uburyo wabyakiriye muri wowe, kandi yizera neza ko wakugezeho wese. Baraka arazibona, Mugisha Musabira arawubona, kandi ukora ibikorwa byiza ntagihe na kimwe azigera nawe abura umugera mu gihe ahuye n'ikibazo. Ubwo rero icyo nakwizeza cyo hari igihe nzabigusabira rwose, ukaba wakwinjira mu musigiti nabo ukababwira nibura nudafite umutima, nawe ukumva yuko nibura hari abantu banezerwa kubera ko hari igikorwa runaka cyabaye. Komeretse rero uburyo ukimara kuva muri aho ngaho muri kane bakuru bakujyanye mu ahandi, uba ari umaze koroherwa za ndwara zari zamaze gukira, cyangwa se hari ubundi buryo bwabaye kugira ngo bakwimure bakujyane ahandi wari urwaye? Mukuri ntabwo bigeze banyuma ngo mve muri kane, ahubwo nyine kuko bamaraga kutwoza ndi tugasubira hariya aho turyama. Ariko icyo gihe noneho ntabwo nari ngikoresha bomboni, nakoreshaga serumu gusa. Hanyuma aho ngaho rero nibwo nari maze gutora imbaraga bitende, noneho ndangije ndiruka.
ahantu hamwe twari tuyitegereje amateka y'iki gihugu abantu bavuga cyane hanyuma ndangije nsa naho mbiga umuhigo ndavuga ngo mana niba ubaho imana ya mama yari ajya gusenga muri katolike niba ubaho ukavana ahantu abantu barimo gupfa gutya ni mana nzagukorera hanyuma rero ndi seashika nsa naho navuga ngo nari maze kuhamenyera narabaye igihe kirekire noneho ndavuga ngo mana kubera iki ntaguye tanzaniya kuki ntaguye amaha nanjye ntangira gutuka umunsi mama yasamiyemo inda yanjye nanjye ntayubu ntangira kuvuga ngo kuki ntaguye amaha ibyishe abandi kuki bitanyishe hanyuma ndaho ngaho nyine ndimo kuvuga ayo magambo ijwi riraza rirambwira ngo uribuka uri aha naha ijwi ndaribwira nti ndahinduka rirambwira ngo ejo uzabwira abaganga utahe hanyuma kubera ko babanje kurinda ibyuririzi bari barampaye imiti myinshi arapfuye amatwi ntavuga ariko numva kubera imiti myinshi y'ibyuririzi nari ndwaye hanyuma aho ngaho rero n'ijwi ryansanze yambwira ngo nzabwira abaganga ngo ntahe hanyuma ijwi ryaribwira ngo se nataha gute kandi n'amatwi yarapfuye ikindi cya kabiri no kujya hanze barandandata bakamfata kuko iyo ngiyo mbwiherero kuko ntabwo umuntu yari akituma aho aryamye adafite agategeko ngo bakamufata bakamutwara ariko noneho ndavuga niga kugenda kubera ko uryamye igihe kirekire hanyuma ijwi rirambwira ngo nshaka kubirinda yicara cyangwa ngo mvane imyotsi iri mu mubano ndayimanika irambwira ngo haguruka ndahaguruka biremera kamubwire wowe aho ngaho haguruka n'uhaguruka biremera aho uri mu burwayi aho uri ku gisuzuguriro wowe uri mu bushomeri wowe uri mu busiribateri wowe wabaye icyacumi cy'itorero wowe bacunira ingoyi haguruka ndahaguruka nzenguruka igihodi hanyuma nta muntu uriye hanyuma ijwi rirambwira ngo ngende winjire kuri mutwe urebe aho wari ugiye kujya ndayinjiramo nijoro mpamvu ntabwo bayikinga barayikingura abakuze za gisirikare n'abapfuye bakaza bagashyiramo abakinguye rero ndagenda kugira ngo imboroge ijwi rirambwira ngo gitondo ngira abaganga ntahe rero ntahantu dore satamu niyo mpamvu uzaba ukomeye ujya mu bikomeye ariko binyuremo ese arakuremera amashimwe ese arakuremera ubuhamya kugira ngo nawe ugire icyo uzabwira rero mvuga ngo humura kandi ni ukuri kuko twabwiwe ngo ntukarire ibikuriza nubwo bihari ariko ntukajye reka turebe ijambo ry'imana tutarasoma ijambo ry'imana ijwi rikubwira ngo jya kujya muri moruka ujye kureba urabizi ko abantu benshi batinya urupfu nubwo waba uri mu buribwe ariko iyo rugiye kurugeraho ugira ubwoba uvuga ngo ugezemo nta bwoba wagize uvuga ngo ese imana kuki inzanye hano kubera iki wenda ugiye kwibaza byinshi muri wowe mu by'ukuri ureba niba sinzi ukuntu byari bimeze nasaga naho nashize ubwoba n'umuntu wapfuye hanyuma nkazuka numvaga nta kindi ubwoba ntabwo nari mfite gusa ngeze mu gusa nyine mbonye abantu mbonye intumbi z'abantu kubera yuko numvaga n'ijwi
ntabwo by'ukuri nari mfite ahubwo numvaga muri jyewe mfite ibintu neza neza kandi numva mfite n'izindi mbaraga ntazi aho zivuye. Muri icyo gihe sinzi niba ufite famiye urambabarira, muri icyo gihe wari uri aho ngaho, ese umuryango waragusuraga uzakubwira umubare nibura uganiriza ibyawe? Mu by'ukuri rero famiye yari ihari, ariko famiye ntabwo yigeze ingeraho. Hari umugabo umwe yitwa Tumaini Petero yigeze kungeraho, hanyuma undi mugabo wangezeho nawe ni murumuna wanjye nawe kwa data wacu yitwa Rusaka nawe yangezeho, ariko bangezeho rimwe nabo bangeragaho bagenda nta kiganiro twagiranye. Umuntu wasuye ni mukecuru wanjye wamubyara yabaga Mutara, hanyuma araza noneho niwe muntu nabashije kuvugana nawe, ndamubwira nti se bashiki banjye n'abandi bantu baguhamagara n'inshuti kubera iki batansura? Hanyuma baravuga ngo sitagingikira, ati twasura uwiki ko ibyo byarangiye. Mbonyine kubwira umuntu abantu bavuga ngo ibyawe byararangiye bagwire ngo ndekeraho kugenda nigumi ndekera kugenda amakuru mabi, acha kutembea na habari mbaya, tembea na habari nzuri. Abakubwira ngo byananiranye urumva bari barakumva ibinyobwa gusitanahagukira buriya nta mpamvu yo kumusura sitayishe barumaka na barumaka na barumaka nawe ni umunsi. Rero umukecuru arambwira ati niyo mpamvu bataza kugusura bavuga ngo nawe ubu uwo munsi. Rero mu by'ukuri niyo baje kumusura. Impamvu mubajije iki kibazo hari ukuntu umuntu usanga yararwaye afite umuryango ntimugereho, ugasanga yaheranywe n'agahinda, yaheranywe n'umubabaro, yaheranywe n'icyo kibazo cyo kubaza kubera iki, kubera iki ari njyewe, kubera iki njye batansura, kubera iki aho umuryango wanjye batangiraho, niriye umwe wamuha kugira ngo agire imbaraga zo gukomera, kugira ngo agire ibyiringiro by'ubuzima, kugira ngo agire ibyiringiro by'ejo hazaza, cyane ko uyu munsi uri umuhamya, umuhamya ukomeye biteye n'ubwoba, uwo muntu uri mu kaga kameze gutyo, niriye umugore wawe? Ihumure namuha nuko namubwira ngo hari agakorasi kavuga ngo haracyari ibyiringiro nawe igiti cyatema, haracyari ibyiringiro. Niyo mpamvu nababwiye ngo habaho umubabaro hakabaho agahinda hakabaho n'indimi. Umuntu ugeze muri kiriya kika cyo kurwara yarahawe akato atagira umubaza, atagira umusura, atagira umuhumuriza, arwara indwara bita intimba. Arwara intimba, noneho intimba ubundi intimba irica, intimba irica umuntu agapfa pe, umubabaro urenze urugero. Hari umubabaro urenze urugero niwo bita stroke. Umubabaro urenze urugero urica. Intimba rero namubwira ngo muhumuriza, kuko ijambo ry'Imana riratubwira muri Yesaya ngo nimugende muhumuriza. Ikintu namubwira ngo nubwo abona ahantu hose hafunze imiryango yarakinze ariko mukwiye nambabarire, yizere Yesu,
cyangwa amavuga ngo umwe abanze ibyo kwizera ibigeragezwe yavuga ngo yego aravuga ngo imitumbire Yesu ni uburyo kwizera bisa ngo umuntu amutafakarini Yesu mutekereza Yesu ye gutekereza ku ntimba ye gutekereza ku mubabaro ye gutekereza ku gutabwa mubwira ngo niyihangane mubwira ngo ni impamvu y'igihe ni impamvu y'igihe ubwo gutabwa hari igihe bazakugarukira ni impamvu y'igihe ihangane haracyari ebyiri naho igiti cyatemwe niyo cyumvishije amazi kirongera kigashirika kikagira ibitumbwe nk'ibya mbere rero mukuri ndakwihanganishije wowe uri CHK uba uri mu bitaro bitandukanye Yesu yarambuye ikiganza byose biremera ni impamvu y'igihe kandi barambabaje Yesu bati se uyu mwana wavutse ari umwe n'icyaha cy'umwana na nyina Yesu arababwira ngo Imana yerekane rero nawe humura harubwo nawe yaba ari ukugira ngo imirimo y'Imana izerekanirwe muri wowe humura ntabwo uzapfa uzarama niko Dawudi yavuze aravuga ngo ntabwo nzapfa ahubwo nzarama nawe yaturiho amagambo y'ubutsinzi yaturiho amagambo yo gushobora yaturiho amagambo y'imbaraga rero muhe ibyiringiro mbwira ngo ye kugira ubwoba ntahumure rero tuze umusaraba nk'uko twasomye ijambo ry'imana rekareka n'ubu dusubije ijambo ry'imana muri Yesaya 25:8 ivuga ngo n'ubundi ngo ntukarire turimo kurira kuko kurira ubundi uzarebe nta muntu urira yishi nta muntu urira niyo umuntu bamufoto yarira iyo foto niyo umuhaye arayanga iyo bagufotoye urira niyo bayiguhaye kandi uri nyirayo urayanga rero reka dusomire ijambo riri muri Yesaya 25:8 ngo kandi urupfu azarumira bundi kugeza iteka ryose Uwiteka Imana izahanagura amarira ku maso yose ni kumva ku maso yose ubwo ni ku maso yombi si byose Imana iguhanagure amarira wowe wumva aya majwi yacu ukabona tureba Imana iguhanagure amarira ku maso yombi ni ukuri uyahanagure nubwo hari ibikuriza byinshi nawe fata akamashwari hanyuma uhanagura amarira ngo kandi ku maso yose n'igitutsi bagutuka kizavaho hari igihe abantu bagutuka umunyarwanda yaravuze ngo umuntu akureba ingendo akakurasa ingereka cyangwa se umuntu akureba ingendo akakwambura gusa si byose umuntu akureba ingendo akagusuzugura ngo igitutsi bagutuka igitutsi bagutuka ubwoko bwayo azagikura mu isi hose Uwiteka niwe ubuvuzi igitutsi bagututse Uwiteka azagikura mu isi azakivanamo igitutsi bagututse bavuga yuko utazikamira nayo yose bavuga yuko ntacyo uzigezaho
bavuga yuko utambuka uko muyemereye bavuga yuko nawe utakora ni ukuri uwiteka azakivana kuri iyi si haleluya rero wowe nimire bityo ihangane ihangane muri Yesaya niho havuga ngo mbaye umunyamaso ugatuye ariko nzakubonye mufitiye imbabazi humura nubona nta muntu ugucira akaguteka nubona nta muntu wakugirira imbabazi ariko Yesu afite imbabazi kandi azagukoranya nk'uko umubyeyi ateruye umwana rero tukiri aho ngaho rero nibwo nababwiye ngo hanyuma imana irangagurira abaganga mu gitondo ntahe nta muri mu rugo nkagenda gusohora muri kane kuryama ariko mu gicuku cya nyuma ijambo ry'imana rivuga ngo imana yitegereza abanyegiputa ngo bacika n'igikorwa rero wowe umeze nabi urimo kuruhuka kuba guhoza reka imana yitegereze iyo ndwara yawe ncike reka imana yitegereze ubwo bushomeri bwawe uhita usinya kontara reka imana yitegereze iyo cyamunara ihita ihagarara reka imana yitegereze abanzi bawe bacike mu gihugu kuko ijambo ry'imana iratubwira ngo ariwe hari imana yacu ari nk'imbaraga nk'uko abanzi bacu batavugiriza imbunda ukoresha reka imana yitegereze abahanuzi bakuzunze baguha ubutamikano ariko ukaba abantu reka imana yitegereze izo ngorane zose zicikemo igikuba uve ku gisasiro uve ku bushomeri uve kuri icyo gisuzuguriro hanyuma abaganga saa kumi n'ebyiri bari bahageze ngo batange imiti ndababwira ngo njyewe ndataha abaganga baravuga ngo ntabwo bishoboka barambwira bati ntabwo ari ko dutanga uruhushya dogiteri n'utanga uruhushya yahageraga saa mbiri akaba ari utanga uruhushya rwa mutanga yinjiza mu bitaro hanyuma yose aza uzane akurikiranaga imana imuhe umugisha n'amahoro yubaha iyo wese azaza njyewe abamukuriye azamwimuhe ibyo twavuze ngo imvugo nziza ni mugenzi w'imana abantu bavuze kuvuga neza abaganga ndabashima basirashika umuganga w'umurokore ntabwo izina rye yariraburaga yazakutungura yitwaje imbere akabanza agasenga agasenga tukumva hari ibibaye tukumva hari igikoretse rero dukita juriyusi araza aza saa mbiri na mwami urashaka gutaha ntatiwe ndetse ubu urabona wataha ubundi sugira wataha uba wagera hano ubundi twabonye abandi babandi bitwaho ntabwo ku mukire twabo bita amunitse wowe kugira ngo ntabwo byashoboka wowe ntabwo wataha ntabwo byabaho arambwira ati twabanje kukugura ibyuririzi ubu ngubu rero twari tugeze mu kanya kugira ngo tukuvure tukuvure bayishoni mu bindi naho twabakutangiza imiti saa kumi n'ebyiri za mu gitondo kandi umunani mu mezi atandatu ntabwo ushobora rero kwinywa imiti buri muri famiye ntabwo byakunda ntabwo byabaho rero ntabwo wataha hanyuma ubu ngubu nta kundi byagenze arambwira ati muri se abaganga bakubwiye icyo urwaye ubu rero bahita bakoresha inama barambwira ngo nize mu biro
tukagenda tujya mu nama. Abaganga bakora inama igitaraganya Dr. Julius arambwira ati rero twari tumaze kukuvura ibyuririzi tugiye gutangiza imiti y'igituntu kandi umuntu ayinywera hamwe none rero uratubwira ngo urashaka gutaha abaganga bati ntabwo byumvikana ukuntu umeze ntabwo bishoboka ariko barambwira bati wenda uyu muntu buriya sida yageze mu mutwe umuntu yacananikiwe twamukorera kasoringe hanyuma cyangwa se twamutwara indera buriya aho ngaho baravuga bati ari umuntu byashoboka baravuga bati icya mbere twe kubitindaho uyu muntu ntabwo byashoboka ntitwamwihura barambwira bati rero ntabwo twamwihura mbwira abantu itegeko ry'imana iyo ryaje riraza abantu babajije yesu ababwira barambwira bati ariko nawe yesu bose ibyo bitubwira ntabwo bishoboka byashoboka bite yesu arababwira ngo bidashobokera abana b'imana birashoboka wowe ibyo ubona bitagushobokera wowe n'imiryango yarananiwe n'abakomeye n'abategetsi na za leta na za guverinoma imana birashoboka imana birashoboka nuko byagenze baravuga bati uyu muntu nimumureke yacanyagiwe naho mwamurekura unameze ntanubwo yanagera hariya ko ukorera utuzanye kuko unameze ntabwo bishoboka nta hantu ashobora kugira ngo agere hanyuma nabwo ntigewe ndagenda ariko baravuga bati rero niba uri butoke niba uri buguruke igipangu niba uri buce hehe ntabwo tubuze ndabona ariko genda twambwira bati rero ibyo gukorera operesheni turabireka reka ku wa mbere tuzagutangiza imiti uhari ku wa gatanu reka ku wa mbere tuzagutangiza imiti igituntu hanyuma imiti igituntu umuntu ayinyweramo ayo masaha 12 menya ko ku wa mbere tuzagutangiza imiti igituntu wagenda wagira ute waba wagira ute ariko ku wa mbere uzaba uri hamwe kwambere ndaza mu gitondo aravuga ati nimufate igikorwa ucambwe noneho tugire tute tumutangize imiti y'igitondo hanyuma baragifata baragenda basanga igitondo cyakize negative rero ku byagenze baratanga bati ntabwo bishoboka bati niwe se cyangwa se we hanyuma ariko ngo abantu ntibakubaza ngo niwe cyangwa se we uzababwira uti niki uti niki uwiteka yagiriye neza imana yacu irakora n'ibindi yaravuze ngo irakora na nyuma ya zindi irakora wabyakiriye turabona igisubizo cy'uko nta gitondo ufite wari ufite igitondo ubizi neza kubera yuko nakubwiye ngo kuva cya gicuku nganira na yesu kuva icyo gihe ntabwo ari jyewe ahubwo nasaga naho harimo undi muntu muri jyewe nari mfite umunezero udasanzwe nari mfite ibyishimo bidasanzwe kuva icyo gihe nkivugana na yesu muri iri joro ubuzima bwanjye bwari bwarahindutse kuko byose yari yabirangije umuririmbyi yaravuze ngo w'umwuka w'imana umanutse ngo ntabwo ubusiga uko waba umeze numva ngo ahubwo ngo ubohore inyoni zose zari zikoboshye umwuka w'imana yaje sinshobora gusigara uko anyeganyeza byose ibyari bimboshye ntabwo amarira yanjye yose sinshobora gusigara ukuntu umwuka w'imana kugereho umwuka w'imana namanuka
ntashobora kubusa uko wari umeze ahubwo uyu mwuka w'imana yamanutse uwo mugabo wo guhamya niko yababwiye arababwira ngo nimugende murindire Yerusalemu hanyuma bararindira umwuka w'imana amanutse hanyuma ngo Petero arahamya abantu ibihumbi bitatu birakizwa hanyuma baravuga ngo isaha ya saa tatu ngo aba bagabo ngo basinze hanyuma Petero aravuga ngo ntabwo twasinze nk'uko mubivuga ngo ahubwo ibi ngibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli rero ni ukuri nanjye kubyakira urumva baratwaye bati none barambwira bati tugiye kugucisha mu cyuma turebe mu bihaha ukuntu bimeze kubera nta mafaranga afite bati bacamo ntabwo uri bwishyure ncamo ubwa mbere ncamo ubwa kabiri ncamo ubwa gatatu ibihaha bizaba bimeze nk'ibyo umwana uruhinja utarigeze umwe inzoga utarigeze umwe n'itabi kandi ibyo bintu byari byarambase byarangishe rero Yesu yakabyara arantabara arangiza angirira neza rero wowe nkubwira ngo wowe uduhanze amaso tureba reka nkubwire humura iyo bitaranduka Yesu ntabwo azi kwa sauti yake ari fufuwa Lazaro reka ibanze binuke reka babanze bashyireho amatangazo reka babanze bakwange reka babanze ibiciro by'imigani nanjye niko byagenze njya muri kane inshuti zimvaho abavandimwe barandeka hanyuma Yesu yavuze ngo dusanze muri bata twigaruka hanyuma yaravuga ngo tubaho ni ukuri genda ubeho iyo ndwara rwe ntabwo ari iyo kukwica oya iyo gereza urimo ntabwo uzayivamo umuntu uzayivamo ubushomeri ntabwo uzabuvamo aba baruzi bakuroga umwe ntabwo bazakwica ntabwo bazakwica uzagenda usimbuka umusiribateri ntabwo uzakwica uzabuvamo nawe uzaririmba intsinzi nawe uzagira samudiya rero inshuti z'umusaraba ni uko byagenze imana yacu irantabara hanyuma ndakira ndataha ngo Yohana bamunaze ibintu by'amavuta kubera kubwo guhamya Yesu ngo ari umusaza warangije avamo ari umusore wanyuma baravuga ngo reka uyu mugabo tumushyire mu kirwa cy'ipatimo ikirwa cy'ipatimo ngo baravuga ngo ilikuwa ni gereza sugu ilikuwa ni gereza ngo yari igihe ipurizo y'ibyihebe aho ngaho ipatimo ngo habaga impanga kandi ngo harimo n'amazi ngo amazi yari abaye aside baravuga bati reka tumukuremo amaso hanyuma azagwa hariya ipatimo reka inshuti z'umusaraba ikintu wasengera gusa gira amaso y'umwuka hanyuma Yohana amaso y'umubiri nubwo bari bayavanyemo bayanogoyemo ariko reka nkubwire yari afite amaso y'umwuka mbese ufite umusaraba nawe ufite amaso y'umwuka niba ufite amaso y'umwuka nta kibazo kuko ikintu yahageze ngo ku munsi w'umwami imana agiye weho haranahindura umwuka ngo ngiye kumva ijwi rya Yesu ngo rimeze nk'amazi asuma humura rero humura nubwo bimeze bityo dufite imana ishobora byose nubwo bimeze bityo dufite imana itabara hanyuma Yohana amaze kwandika ibyahishuye ngo agera muri Efeso ageze muri Efeso aravuga Yesu twabanye nawe aravuga ngo twamukozeho tuzamukozeho arababwira ngo Yesu twamubonye imbona nkubone nanjye ndakubwira ngo ntabwo nitiranya Yesu umwana w'Imana njyewe ubwanjye namubonye imbona nkubone njya mbwira abantu ndakubwira ngo njyewe rwose navuga ngo muri make n'abacuzi Imana cyangwa se Imana inkunda kubarusha yewe narapfuye ndazuka hanyuma Yesu arangije angirira neza yabwiye abantu wa mugore yavanyemo umudayimoni w'ubusambanyi
baraza amusuka amavuta ku birenge arangije mba mwanaguza imisatsi ye umukobwa ngo byaramurenze ibyo Yesu yamukoreye nanjye rero Yesu arangije arababwira ngo ubabariwe cyane akunda cyane nanjye rero babwira agiye kandi Constantin nababariwe cyane kandi nkunda cyane rero ubwira ngo humura humura rwose ibyo byibona bikwibuka bisa uza byibuka nk'amazi yatembye umuhumuriza uvuga ngo ukomeze kose nakubwiye ngo ni impamvu y'igihe impamvu y'igihe kanseri irakira iyo sida irakira ni impamvu y'igihe ubushomeri burakubagirwa ni impamvu y'igihe ubusimati burakubagirwa ni impamvu y'igihe ubukode burakubagirwa reka ubuhamya ari burebure ariko ndashaka kubona kubaza akabazo gatoya kugira ngo twerekeze ku musozo impamvu y'igihe batubwiye ubuzima bwose ubwo basanze bamaze gukira umeze neza nyuma waje kugira umuryango w'umugore n'abana se famiye yaje kukwakira neza noneho cyangwa mwakomeje kubana mu by'ukuri naje gukira gusubira mu muryango famiye birabatangaza urumva icyo gihe nagendaga muri incike gasimateri naje kugira umugore naje kugira abana icyo gihe ndashaka gusubira nyine mu buzima busanzwe nshaka akazi nkagasubira mu kazi ndakora hanyuma ndashaka hanyuma nubaka urugo ndabyara ubonako n'ubundi buhamya nzabubaha mu ncamake numva ari uko byagenze famiye twongera turabana bakavuga bati se ibintu byagenze gute nabo byarabayobeye bavuga bati ntabwo tubyumva barunaka nabonako bapfuye nonese wowe byagenze gute ko twabonaga n'umwe nawe byarangiye ibimenyetso byose ko byari bikuriho byose ko warwaye zazwi ukarwara ibitugu ukarwara ibintu byose bati wowe byagenze gute kugira ngo ukire mu ncamake famiye yaranyakiriye twongera turabana tubana amahoro ari abari mu gihugu hari abari hanze nta kibazo bose babonye imbaraga z'imana kandi bamenya ko imana ikora ubwo rero ubundi buhamya tuzabubaha turabona ukuntu twasubiye mu kazi tugakora bakora ukuntu twashatse nabwo umudamu nashatse yari yarambenze ariko ubu ngubu turi kumwe dufitanye abana batanu nishimiye cyane reka nkushimire rero wabanye natwe ikiganiro kiva uwagitangiye kikaba kigeze ku musozo mu by'ukuri ni ubuhamya burebure nkwibutsa ko unyarukira no kuri cano karara ofisho nayo ujyeho urebe ibyinshi atavuze nabyo biriho ukomeze wumve ubuhamya burebure bw'ubuzima yanyuzemo bukomeye ariko nanone mbwira wowe wihebye wabyumvise yuko na imana itagukura ndetse na nayo itakugeza ndakubwira ngo ubuzima bwose waba urimo akaga kose waba uri gucamo rwose ndakubwira ngo komera kuko haracyari ibyiringiro yuko mu gitondo impundu zavuga nk'uko bavuga ngo hari kurwarira ariko mu gitondo bwacya impundu zikavuga rero reka nsezere buri umwe wese twabanye mu kiganiro musaba ko niba uri mushyashya nyamureka ntiwibagiwe gukora subscribe nayo gusabye kandi wibuke gukora like na sharinge ku nshuti zawe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bya buri munsi reka nsabe karara abasinze abasezere ubundi mabwire ngo naho utaha cyawe cyawe reka rero ngo nakagaruka kandi mu magambo agaruka basubire ngo reka dusenge hanyuma gusenga ni ukwacu gukora ni ukwiteka imana yacu mbasaba gusa ngo mugire kwizera ko nababwiye ngo kwizera ni iki ni ukumenya neza ibyiringirwa udashidikanya yuko bitazaba
reka rero ugire kwizera zo ufite kwizera ko utokasi nabi reka ubuhamya wumviye hano n'ijambo ry'Imana wumviye hano ishyire ku nkingi y'umutima urizirikane umugabo nk'uko nababwiye umugabo w'Imana yabwiye undi ngo ntiwibuke icyo Uwiteka yatumizeho njyewe nawe turi Kadeshi y'i Baruneya akambwira ati noneho rero dore hashize imyaka 85 imbaraga ziracyari zazindi abantu barapfa bazenguruka Seyiri ariko abagambo bari baramize ijambo ry'Imana ntibapfa nawe rero ijambo ry'Imana reka rikubemo riri kubamo niyo Imana izaririnda reka dusenge Mana ishobora byose data wa twese turagushimiye tugushyize hejuru tuzamuye ibendera ry'ubutsinzi imbabazi zawe reka zigere kuri buri muntu Mana ishobora byose dusenge abarwayi bose abari mu bitaro bito n'ibinini papa kuko nkwiye kugisasira amasaha 8 y'ijoro sehashika rambura ikiganza cyawe abantu basezererwe batahe mu izina rya Yesu waravuze muri Yeremiya ngo nidukure ubushima muri basoma n'akanwa kawe kuri muntu itangaza rero abababaye batabarwe nawe abarira ari wo bahoze kirisitu reba ujye uhindura ibyanze guhinduka Mana ishobora byose ngo uyimenye imisozi itabimenye bizwi kwabikana uburakari bukomeye reka imisozi y'ibibazo yimuri imisozi y'uburwayi imisozi y'ubukene imisozi y'ubugumba imisozi kirisitu igisuzugurimo uyimure ku bantu nk'uko wacu avuze ngo ahari warandura ubwaki impundu zikavuga reka abantu impundu zivuge kirisitu urakoze dusengeye igihugu cyacu n'abanyarwanda ibintu biduhetse kandi tubumbatiye hamwe mu ngoma zabo za 2014 waravuze ngo nuteza igihugu mugira cyangwa izigira ngoma z'abantu bakumenye bagaca bugufi bagasenga ngo uzabakize ubakirize n'igihugu igihugu cyacu nk'abanyarwanda dukunda turagisengeye tukize mu maboko yawe kirisitu usengeye perezida wa repubulika cyangwa umukuru wa yoweri turamusengeye turamwingingiye ubwenge n'ubushishozi dusengeye ni ukuri kirisitu abasenateri n'abaminisitiri dusengeye abadepite n'abagavana dusengeye ba meya n'abagitifu dusengeye isibo n'abamudugudu dusengeye igihugu cyacu dusengeye ingabo zacu na polisi dusengeye ushinzwe umutekano ikigo igihugu cyacu kirisitu ukigotesha ubwiza bwe n'imbabazi zawe nyinshi turasenze turinginze Mana ishobora byose dusenge ibihugu byo muri East Africa ubirinde imbabazi zawe zibeho dusenge ibihugu byo muri Sadaka dusenge ibihugu byo muri Europe dusenge ibihugu byo muri Aziya Mana ishobora byose dusenge isi yose reka uyibemo kandi no muri Kristo utanga ineza yawe cyangwa ukagabanya abarimbuka hanyuma no muri Kristo abakizwa bakamenya imbabazi zawe n'ubuntu bwawe bwinshi urakoze kubyumvishije tugushyize hejuru dusengeye itorero ririnde dusengeye abashumba batandukanye dusengeye no kuri kirisitu wa pasiteri abaririmbyi abavugabutumwa abarimu dusengeye abakirisitu Mana ishobora byose dusengeye ingeri zose dusengeye umurimo wawe Mana ishobora byose kirisitu dusengeye itorero waravuze ngo uzagishyira ridafite umumenyari n'ikizinga kandi ngo n'amarembo y'ikuzimu yazikuka ntacyarishobora dufashe imbaraga z'umutima w'abantu n'ibinyoma turabavumye mu izina rya Yesu Kristo turabirukanye Mana ishobora byose turashenye ibitero ibitongerano ibihoherano ibitumikano aho byaturuka ariho hose reka ubwoko bwawe buryamye bwizigure ni ukuri Kristo reka ubagirire neza kandi reka abantu bose barotuje ubuhindi byacu n'abacu umunyamakuru umugirire neza umukameramani ubagirire neza abantu bose ni ukuri Kristo ubagirire neza reka rero ubwo uzahagara ku bicugamagara amazina yabera Fisto azumve izina rye yitabe anje azumve izina rye yitabe nanjye azumve izina rye yitabe wende ibyacu n'abacu muri saa 5:13 abana bacu bazigishwa nawe usabye ubwenge mvajuru urakoze Kristo kubanye natwe abantu bose ni ukuri Kristo bateze iki kiganiro amatwi ubaho umugisha uringanize ibitarenganiye imbabazi zawe zibagote umutoba muri twe Sayo twizeye mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu. Amina.